Reka nongere ngusuhuze wowe ubudukurikiye kuri YouTube channel yacu ariyo Ibicu TV. Niba utarakora subscribe, manukaho hasi tukanda subscribe, ubundi ujye ugenda unakora like ku makuru yose tugenda tukugezaho. Inkuru nkuzaniye kuri ubu ngubu kabaye mu ikipe ya Rayon Sports. Ubu ngubu rero nta kindi kiri kuvugwa muri iki gihugu by'umwihariko muri ruhago y'u Rwanda uretse ihagarikwa rya Bakame muri Rayon Sports ndetse n'umutoza Minaire ugiye gushakirwa indi mirimo. Umunyezamu rero Ndayishimiye Eric uzwi nka Bakame wari captain wa Rayon Sports ndetse wari warunayimazemo imyaka igera kuri itanu yirukanwe muri iyi kipe azira kumvikana ayigambanira. Uyu musore wazize ikiganiro yagiranye n'umufana witwa Kibonke cyakwirakwiye hirya no hino cyari cyuzuyemo amagambo benshi bisa y'ubugambanyi ndetse no kugumura abakinnyi ku mutoza Bakame ngo yirukanwe muri Rayon Sports yari amazemo imyaka itanu ndetse akaba yari yaranasinye andi masezerano y'imyaka ibiri umwaka ushize. Yasabiye kwirukanwa mu nama y'ikipe yabaye uyu munsi mu gihe umutoza Ivan Minaire agiye gushakirwa akandi kazi karimo gutoza Academy. Imyanzuro yafatiwe rero mu nama ya Rayon Sports yo kuri iki cyumweru tariki ya 17 Kamena 2017 Minaire wagiye gushakirwa indi mirimo. Nubwo uyu musore Bakame yari yagaruwe igitaraganya mu ikipe nyuma yo gufatirwa ibihano kugira ngo ayifashe ku mukino wa APR FC, benshi mu bafana ba Rayon Sports ntibishimiye uko yitwaye kuri uyu mukino kuko batsinzwe na APR FC bitego bibiri kuri kimwe bashinja uyu munyezamu uburangare bw'ibitego bibiri bamutsinze. Kuri ubu ngubu rero inama yateranye kuri iki cyumweru tariki ya 17 Kamena 2017 hatowe vice perezida mushya w'ikipe ariwe Muhirwa Fred, maze hemezwa ushinzwe gukurikirana imishinga Rayon Sports ariwe Claude Minaire ango ashakirwa indi mirimo aho ashobora kuba yagirwa umutoza wa Rayon Sports Academy. Bakame bagomba guhagarikwa burundu muri ikipe ya Rayon Sports, abandi bakinnyi bateje ibibazo ngo bagomba kwihanangiriza. Ejo hazazanwa undi mutoza uvuye muri Brazil uzasimbura Minaire. Hashyizweho kandi komite ya discipline izajyana ikanakebura inzego zose za Rayon Sports. Hemejwe kandi ko ngo amadeni yose Rayon Sports ibereyemo abantu batandukanye azishyurwa vuba ndetse hakazahirwa kuri mama Jihad. Reka ngenzore zangaha ni inkuru iri kuvugisha benshi muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko ku bakunzi ba ruhago yo mu Rwanda kubera ikipe ya Rayon Sports yamaze guhagarika umunyezamu wayo ariwe Bakame ndetse n'uwahoze ari umutoza wayo Minaire wahawe indi mirimo yo gutoza Rayon Sports Academy. Reka umeze gushishikarize gukanda subscribe ndetse no gukora like no gutanga ibitekerezo ku makuru yose tugenda tukugezaho. Mukomeze mugire umunsi mwiza.